cette année spécifiquement était dédiée à exposer les produits faits localement, comme on appelle Made in Rwanda. Et le but de cette exposition annuelle aussi est de pouvoir mettre à jour tout ce qui se fait au Rwanda, de renouveler la liste de tout ce qui est fait au Rwanda, mais aussi de donner l'occasion aux exposants de montrer ce qu'ils ont amélioré, ce qu'ils ont amené de nouveau dans leur façon de faire ou bien de nouveaux produits qu'ils ont faits. Et aussi l'apport de nouvelles technologies dans la façon de fonctionner. Aussi, c'est une occasion pour eux de pouvoir voir ce que leurs confrères qui sont d'autres pays, qui arrivent d'autres pays, ce qu'ils font et de voir ce qu'ils peuvent faire ensemble, mais aussi de pouvoir apprendre à l'un des autres, les uns des autres, et de pouvoir améliorer leurs produits. Cette année, nous avons des participants de plusieurs pays. Nous avons 448 exposants, dont 329 qui sont des entreprises locales et 119 qui sont des étrangers. Et c'est un changement par rapport à l'année passée où nous avions seulement 412 exposants. Au lieu de cette année, nous avons 448. Ushe twa turi mahanga haturonshinga Made in Rwanda poto aho tujya twandika ama companies cyangwa se abikorera mu Rwanda ni igikorwa gikomeje ku butumwa tubagira mu companies arenga 300 tuzakomeza kuko turabashishikariza tugatiramo produits zabo tukabashaka hari n'abavuka bashyashya hari n'abasohokamo rero bizahoraho ariko mugiye online mwasanga iyo Made in Rwanda poto ihari kandi n'ubu ngubu turi aha ngaha tuzakomeza dushyiremo n'abandi batarimo nuko nayo nabivuga n'igihe kuba twifuza ko igihe kizagera tukageramo benshi bashoboka kandi twagira n'uburyo byibuze abaturuka hirya no hino ku isi bashobora kubona amakuru bagendeye kuri iyo poto kuko izabafasha kubaha ibyo dukora uburyo tubikora ndetse n'ingano tubikora ndetse n'ibiciro bitandukanye ni ikintu cyiza rero mpamya yuko tuzakomeza gushyira imbaraga muri minisiteri ndetse na guverinoma y'u Rwanda. Concernant les exposants étrangers qui viennent ici, ils sont de plus en plus nombreux à montrer leur intérêt à participer. Et surtout, ils sont de plus en plus nombreux à venir en tant que pays. Donc nous avons vu les représentants de plusieurs pays, Mozambique, qui se regroupent en tant que pays et viennent ensemble. Nous avons vu le Pakistan, nous avons vu d'autres pays aussi qui viennent en groupe. Et ça, c'est vraiment un intérêt particulier qu'on note cette année, mais qui va continuer dans les années à venir aussi. Notre message pour eux, c'est de leur dire que c'est une occasion particulière de montrer leurs produits sur le marché local et de surtout trouver de potentiels partenaires pour un long terme, de faire des affaires à long terme. Mu byo twaje mudukora buri mwaka iyo hari Expo tuba twaje kureba birumvikana uko Expo ihagaze twaje kureba abantu bacu baba baturutse hirya no hino ku isi kuyizamo twaje kureba ibyo twateguye yaba twe PSF yaba Leta y'u Rwanda ndetse n'abandi dufatanya uko bihagaze ariko twaje kureba na product cyangwa se ibikoresho birimo bitandukanye bishobora kugera ku masoko uko bihagaze n'ibiciro bitandukanye agashya rero kaba karimo ka buri mwaka kari kanasobanuye mu kimi cy'igifaransa hari umwihariko tujya dutanga buri gihe cyane cyane ku bijyanye na Made in Rwanda umwihariko tujya duha ibyiciro byihariye abagore urubyiruko abafite ubumuga ariko tukareba noneho n'umwihariko ku baturutse hanze dufitemo abantu bazaza bavuye muri Niger n'ubwo batarageramo hano ni igihugu kiba cyiyongereyemo twabonye wa Mozambique byo ni ikintu cyiza ariko muri rusange Expo imaze gufata ishusho nziza ihoraho buri mwaka ibindi byose bigenda bikorwa n'ukunoza ntabwo navuga yuko hari biba bidasanzwe kuko turayimenyereye turi ku nshuro ya 27 birumvikana yuko ko PSF itegura dufatanyije tumaze kumenya neza uburyo bigenda tunashima cyane abazifatanya natwe amaze gutanga mesaje igihugu gifite umutekano igihugu gikunda abakigana byose n'umwihariko dufite nk'igihugu twifuza gukomeza imbere. Dufite abapolisi bari hano ku manywa na nijoro bacunga umutekano w'abantu n'ibyabo mu gihe bahari n'iyo badahari bivuze ko iyo bavuye aha ngaha bakinze nijoro haba harimo abapolisi
ariko nanone dufite umwihariko wo kurinda no gucunga niba hari inkongi ba muri expo iriya modoka mubona hariya ihari kubera kuba yagira ikikora n'ibindi bikoresho bihari cy'ubutabazi igihe abaye inkongi kandi nayo ihari igihe cyose amasaha yose ijoro n'amanywa ndetse n'abapolisi bahari barayisimburana ariko turongera tugakurikirana n'imyitwarire ubuze ku cy'abana hano harimo ibikinisho byinshi bitandukanye harimo ibinyobwa bitandukanye tugomba gukurikirana kugira ngo abana batisanga bifite mu bisindisha cyangwa bakaba bahakana ibyo nabyo turabikurikirana dufatanyije na bagenzi bacu mu rwego rw'ubugenzi cyane ariko nanone ntabwo birangira abantu baraza ahangaha urujya n'uruza rw'abantu ibinyabiziga byinshi abantu benshi bityo rero ni ukuvuga ko n'umutekano wo mu muhanda turawongeramo imbaraga cyane cyane muri ibi byerekezo biza hano turabikurikirana rero umunsi ku wundi kandi ntabwo ko byahereye mu myiteguro y'iki gikorwa dufatanyije na urugaga rw'abikorera minisiteri y'ubucuruzi n'izindi nzego niyo mpamvu kugeza ubu ngubu ubona bimeze neza ni uko habaho imyiteguro ihagije kandi turizera ko agashya karimo nanze kuza kongera ibyo navuze bijyanye n'urubyiruko n'abagore n'ibyiciro byihariye ubyanye ndabivuze hanyuma ndaza kubwira gahunda yo kubaka dufatanyije na PSF ndetse na Leta y'u Rwanda gahanga gahunda nayo iracyahari yenda reka mpite mbivuga kugira ngo ntaza kuza kugaruka inyuma ni umushinga design yarakozwe igeze kuri nivo yo gushaka amafaranga turacyashaka amafaranga ntabwo aboneka ako kanya kandi turashaka kubaka ibikorwa bifatika biremereye uburyo bizaba mpuzamahanga rero ntabwo twavuga ko utagihari ahubwo ni igihe runaka gisigaye kugira ngo abantu bazashobore kuhubaka ubundi uduce dutandukanye cya PSF yababwira mu kinyarwanda nk'uko mubisabye uno mwaka hibanzwe cyane cyane kureba ibikorwa bikorerwa mu Rwanda ni na products zikorewe mu Rwanda cyane cyane twibanze kuri sector ya agroprocessing aho batunganya ibikomoka ku buhinzi twibanda kuri sector ya inganda ni na sector ya textile aho bakora ibijyanye n'imyenda itandukanye kugira ngo mwagiye mubibona uyu mwaka rero harimo udushya twinshi harimo ibikorerwa mu Rwanda byagiye bizamuka binaba byiza kurushaho hajemo no kugira ngo habemo no gufatanya n'abandi no kugira ngo barebe uburyo uko gukora neza kugenda kuzamura standards twagiye tubibona rero kandi biri ku rwego rwiza rushimishije ikindi ni uko uyu munsi hitabiriye abantu bagera kuri 442 baje kumurika ibyabo ibikorwa byabo harimo abanyamahanga bagera ku 119 n'abakorera mu Rwanda bagera kuri 329 by'umwihariko rero turi kuza ko umwaka utaha hakomeza kugaragara utwo dushya dukorerwa mu Rwanda ariko cyane cyane tukanaboneramo n'umwanya wo kubona ibizaba byaravuye mu bufatanye bw'abaturutse hanze baba baje kwerekana ibyabo n'abakorera mu Rwanda aho hanaza n'inganda zikorera hanze zikaza no gukora mu Rwanda ku kijyanye n'inyubako ngira ngo yarabivuzeho bihagije kandi ni gahunda tugifite cyane kuko tubona ko n'abashaka kuza kwerekana ibyo bakora umubare ugenda wiyongera ku buryo ahubwo tugenda tureba uburyo tugabanya abiyandikisha tuba dufite lisite datante nini cyane ku buryo rero ni igikorwa tugikomeza government turi gukorana mu rwego rwo gushakisha igishoro gikenewe kugira ngo bikorwe ubutumwa bwo ni ibisanzwe nk'uko twabivuze kuko ni igikorwa duhoramo hari ibibazo bishobora kugaragaramo muri Expo ariko ntabwo ari ibibazo abantu bavuga ko bitabaho dushobora kugira abantu benshi hakaba imirongo ni iki ibyo ndumva atari ibintu umuntu yatindaho ku buryo byafata umwanya munini tudusaba abanyarwanda kuza hano bakaza guhaha mu mahoro nicyo kibayemo bakagitwara neza bakaba bakitubwira kandi turifuza ko rwose abanyamahanga baza dufatanya bahabwa umwanya
bahabwa agaciro kuko kuba mu mahanga ukazana imari yawe ahangaha ukayishyira ku isoko ukayicuruza ni ikintu gikomeye cyane duha agaciro gakomeye ikindi kandi n'ubundi natwe turimo ahangaha nka Minicom na PSF iba mahangaha dufite stand yingi twicayemo dufite abakozi PSF nayo irahari dufite abumutekano dufite abantu batandukanye icyaba cyose mwakitugezaho yewe na message naha abanyamakuru na ibonye ko igihe kiba gitibaye gitoya ariko ntawe tugiye n'ubundi twagiye gusaba abantu bakomeza bakora akazi ntago press conference yafata amasaha abiri cyangwa isaha yose ariko igihe cyose washaka akaba bisobanuro byihariye ndahari chair ahari nawe dukorana barahari ntibyatubuza kongera tugahura dufite umwanya muremure haba ari muri ministeri cyangwa n'ahandi yaba ari mu studio yabo tukaganira murakoze wenda n'abamakuru make nkuko mubizi iyo expo yatangiye ku itariki 25 ikazasozwa ku itariki 15 ifite abanyamahanga batandukanye bitabiriye nkuko twabivuze ifite abanyarwanda bitabiriye benshi nkuko twabivuze turateganya kwakira abantu bageze ku bihumbi hagati y'ibihumbi 5 n'ibihumbi 10 ku munsi buri cyumweru baje gusura tukaba dufite ibihugu 17 byitabiriye kandi tukaba tunashishikariza aba imiryango abikorera aba muri government gukomeza gusura kuza gutera courage abaje kwerekana ibyo bikorera kubagurira gukomeza tuvuga guteza imbere ibikorewe mu Rwanda no muri Afrika ni umwanya mwiza wo kuza kubireba no kuza kubiteza imbere hanyuma ikindi twakongeraho ni uko harimo sectors zitandukanye harimo abari muri IT harimo abari mu byo bya furnitures banking n'ibindi bitandukanye twagiye tuvugaho ikindi giteganyijwe nuko azajya haba guhura hagati ya business n'izindi cyangwa se business na government nkuko mwabonye institutions za government zihari ubwo rero mu gutanga amakuru mubwira abanyarwanda ko bose baratumiwe team ya PSF iri hano kubakira hanyuma turashimira cyane rero abafatanyabikorwa bacu duhereye kuri Minisiteri y'Ubucuruzi inzego z'umutekano inzego z'ibanze abanyamakuru n'abandi batandukanye tuzabasha kugera hano bose kuko tuba twafatanyije mu gutegura no mu kugeza expo irangiye turabashimira cyane mwakoze.